Inshuti bakunzi ba Juru TV turabaramukije mwese aho muherereye. Amahoro y'Imana nakomeze aganze kuri mwe mwese. Njyewe Emmanuel Ganza nkuko mubizi guturuka kuri Juru TV umunsi kundi turatubashakira amakuru agezweho. Uyu munsi rembere yanyu kuri mikoro za Juru TV ndetse na kamera za Juru TV murimo murahabona umukozi w'Imana rwose uri ubwiza bw'Imana. Reka tumwakire hanyuma atangire atwibwira. Karibu umukozi w'Imana. Amazina yanjye nitwa Andrew Kayiranga, ndi umupasitori mu itorero ry'Abangilikani muri diyoseze ya Kigali, by'umwihariko nkaba ndi umuyobozi wa paruwasi nshya yavutse uyu munsi ku itariki 19 z'ukwezi kwa kabiri 2023 yitwa paruwasi ya Kagarama. Murakoze cyane nyakubahwa pasiteri. Tubagireho umugisha aho twari dusanzwe tubamenyereye ko hari irindi torero mwayoboraga, ariko muragira ngo mubashe kutubwira no gusangiza abakunzi ba Juru TV n'abakunzi banyu by'umwihariko kuko hari ababakurikirana umunsi ku wundi. Ubundi ririya torero mwarivuyemo ryari ko tubaheruka ari ryo murimo? Ririya torero nariyoboye kuva 2019 mu kwezi kwa 10 mvuye mu itorero rya Nyamata. Nari nyoboye hanyuma itorero rihitamo ko njya gutangiza umurimo Karumuna. Hanyuma rero nari maze imyaka 3 nkora umurimo muri Karumuna, kandi itorero ryabonye mu by'ukuri umusanzu narawutanze. Umusanzu wari ukwiriye narawutanze, itorero ryari rigeze ahantu heza rishobora guhabwa undi mushumba akabikomeza. Ubwo rero rihitamo ko nongera gutangiza umurimo hano muri paruwasi ya Kagarama. Ubwo rero guhera mu ntangiriro z'uyu mwaka 2023 guhera mu kwezi kwa 8 natumwe kuza gutangira umurimo muri Kagarama. Iki gihe cyose nari maze ndimo ntegura uburyo nzawutangira kuko urumva ni itorero rishya ritari risanzwe. Ni byiza cyane kandi n'iby'igiciro. Ndikumva mwarakoze urugendo rutari rutoya, ariko dushimiye Imana yabanye namwe. Ubwo twabakomeza gukurikirana amakuru yanyu umunsi ku wundi, ko tuzi ko ubundi ririya torero ari iryanya ku giti cyanyu mudafite abayobozi babahagarariye. Oya, muri Angilikani nta muntu ugira itorero rye. Turabashumba, twarahimiye gutumwa no gukora umurimo mu mpano zacu, kandi tunezezwa nuko itorero rimenya impano zacu rigahitamo no kuzikoresha. Ubwo rero turi hano na Karumuna twarahavuye, kandi tuziri hano Kagarama. Birashoboka ko n'ikindi gihe Imana yashimye ko tujya n'ahandi. Uyu murimo twahamagariwe tugomba kuwukora tugifite imbaraga, tugifite uburyo. Ubwo rero ntabwo Karumuna yari itorero imbere y'umuyobozi natangije, ariko mu by'ukuri naje no gukora umurimo n'ahandi kuko birakwiriye. Ntaho utawukorera ndetse no hanze y'igihugu hose uzakora, kuko yaguhamagaye ni Imana kandi ibasha kukohereza aho ishaka hose. Ariko tukiri aho ngaho mwese ngira ikibazo, cyangwa se n'abakunzi bacu bagize ikibazo. Ubundi ni iki mugenderaho kugira ngo mubashe kwimura umwe mu bapasiteri ava hano ajya ahandi? Ni iki mugenderaho? Ngira ngo icya mbere ntabwo ari ryo wimura, ariko nzi ibigenderwaho. Amabanga yego. Ibigenderwaho ni byinshi, ariko icya mbere ni impano z'abantu. Arashobora kureba akavuga bataha ahantu bakurikije umurimo ukenewe, uyu muntu ufite impano zimeze zitya niwe ukwiriye kujya kuhakora umurimo. Icyo gihe bakahagutuma. Hari n'igihe ushobora kuba ahantu ntibigende neza, umurimo ntugende, bakavuga bati kubw'inyungu z'umurimo w'aha hantu reka uyu muntu tumwimure. Birashoboka ko impano ze zitakora aha hantu, hari ahandi zishobora gukora, bakamwimura kugira ngo za mpano ze akomeza zijye kuzikoresha, ariko muri bwa buryo ashoboye. Ikindi ni uko mu by'ukuri iyo bimuye umupasitori umwe biba ngombwa ko bimura undi, kuko ahavuye murabizi neza aho navuye haje n'umupasitori, aho yavuye naho biba ngombwa ko bajyana n'undi mupasitori. N'igihe bimura umupasitori kugira ngo ajye kuziba cya cyuho cyaho ndavuye, ushobora kwimuka nta n'impamvu bitewe n'uko ugiye kuziba icyo cyuho. Ariko impamvu zishobora kuba nyinshi zirenze izo ngizo. Ni byiza cyane kandi turishimye. Gusa murakwiriye cyane rwose mu murimo w'Imana kugirwa abayobozi b'intama, kuko ubwiza bw'Imana bariho, ijambo ry'Imana rirabuzuye, imbaraga z'Imana zibariho. Dushimiye Imana yabahamagaye kandi ikabakomeza mu gihe nk'iki ngiki. Twakomeje kubasura kenshi, twabonye itangira ry'itorero rya Karumuna, n'uyu munsi wa none muri Kagarama. Mufite imigabo n'imigambi yihe? Kagarama ni umujyi. Kagarama ni umujyi utuwe n'abanyamujyi, utuwe n'abasirimu. Dufite imigambi yo gukora itorero ry'umujyi risubiza ibibazo by'umujyi, kandi
rya torero umuntu ageramo akumva araruhutse. Kuko ubundi umuntu aza mu nzu y'Imana aje akeneye kuruhuka. Hahandi umuntu agerera akumva araruhutse. Tuzita ku byiciro byose, tuzita ku bagabo, tuzita ku bagore, tuzita ku bana. Turashyiraho uburyo bwiza twabutangiye, uburyo bwiza bwa Sunday School kugira ngo umwana yige kandi umwana akurire mu ijambo ry'Imana. Ubwo rero rwose tuzagabura neza kuko itorero ni nka resitora, hahandi umuntu aza ashonje umwuka akabona amafunguro, akabona ibimutunga. Nicyo tubereyeho rero, kandi turacyari bato, turajijutse, tuzi icyo dukwiriye gukora, ndetse tuzakurikirana no kuganira n'abandi kugira ngo turebe ibikwiriye bakeneye, kugira ngo turusheho kugira itorero risubiza ibibazo by'abantu. Nibyo turanezerewe cyane, no kuri muduhaye ibisobanuro byiza kandi binejeje buri mukristo wese aho aherereye. Ariko kuri uyu munsi hari intama zirimo zigukurikirana cyangwa se zizagukurikirana muri iki kiganiro. Turagira ngo ugire ikintu uzibwira. Zishobora kuba atari izo muri iri torero, wenda zikaba ari izo mu yandi matorero zigukunda, zikaba ziri na kure se. Ubundi ubu ngubu ni icyo wabwira intama zigukurikirana? Murakoze cyane. Icyo nababwira cya mbere ni muze dufatanye umurimo w'Imana. Muze dufatanye umurimo w'Imana, twubake ubwami bw'Imana muri iki gice. Ariko icya kabiri, nuzakurikira Ijuru TV atarakira Kristo, naze tuzamufasha muri urwo rugendo. Tuzamufasha muri urwo rugendo kugira ngo yubake urugo n'umuryango bya Gikristo, dukomeze kwagura ubwami bw'Imana dufatanyije. Nicyo navuga. Murakoze cyane ku kiganiro cyiza muduhaye. Ariko kandi ntekereza ko hari benshi bifuza kuba babaganiriza ku byifuzo bitandukanye. Ese uwabakenera ashobora gukenera deliverance, ashobora gukenera indi nkunga iyo ari yo yose. Ubundi biremewe harya ko mutanga nimero hano kuri televiziyo? Yego, nimero zacu biremewe. Nababwira uburyo wabashaka yababona, niba mufite ofisi, niba mukorera kuri televiziyo runaka ibiganiro byanyu mukabishyiraho, niba ari radiyo, ibintu byose murabyemerewe. Murakoze cyane. Uwadushaka, icya mbere hari aho urusengero ruri, twagira ngo tunabayobore yenda kugira ngo mushobore kubimenya. Iyo urenze akarere ka Kicukiro, munsi y'aho bita ku Badezami, ufata umuhanda w'Igitabo ugakomeza ukambukiranya undi w'amabuye umanuka imbere kuri 405, niho itorero riri aho ngaho. Kandi dushobora kwakira umukristo igihe icyo ari cyo cyose. Ikindi dufite telefoni zacu ni 0788 55 82 05. Uwadukenera yaduhamagara kuri iyo. Nimumfashe mwongere muyisubiremo abakunzi ba Juru TV n'abakunzi banyu by'umwihariko. 0788 55 82 05. Yego. Murakoze cyane. None se nanone kandi hari ikibazo kimwe narimbajije cy'uburyo bw'iyaguka ry'uyu murimo. Ese hari radiyo mwaba mukoreraho ivugabutumwa cyangwa se televiziyo ari yo yose? Ayo ivugabutumwa turikorera mu rusengero, keretse nk'udusabye ikiganiro turagikora, ariko ubundi dukora ivugabutumwa muri rusange. Yego. Murakoze cyane, turabashimiye. Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane. Iyi ni Ijuru TV, umuyoboro w'ibyiza.